الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين وبعد. nyuma yo gushimira Imana no gusabira amahoro n'imigisha y'Imana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam we nabiwe n'abasangirangendo be n'abamubanjirije naho zamukurikiza kwa ku munsi meruka, dusaba Imana Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira muri bandi bazakurikiza n'umwa y'Imana, Allahumma amin. Bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, nkuko twari twavuze yuko tuzaganira ku gice cya kabiri cyerekeranye no kumenya agaciro ko kuba uri umuyisilamu, agaciro ko kuba uri umuyisilamu. Twumvishije igice cya mbere cy'urugendo ninge wihereyeho mvuga uburyo mfata ubuyisilamu n'uburyo nasobanukiwemo ubuyisilamu Allah yamfashijemo. Niyo mpamvu tugikomeza ku rugendo rw'ubuzima mu gusobanukirwa kuba uri umuyisilamu n'agaciro bifite kuri wowe. Nkuko nabibabwiye mu gice cya mbere, navuze ni uwambaye ikirezi ntamenya ko kera, uwambaye ikirezi ntamenya ko kera. Buriya umuntu, nkuko nagiye mbibabwira, umuntu wabaye umukristo nyuma akaza kuba umuyisilamu, nyuma yo kuba umuyisilamu akiga ubuyisilamu, Allah akamufasha akabusobanukirwa, buriya niwe uzi agaciro ko kuba ari umuyisilamu. Hakaba igice cya kabiri cy'abagenzi bacu bavukiye mu idini, akurira mu idini muri sosiyete ya Kisilamu, noneho uriya kugira ngo ajye kumenya agaciro k'ubuyisilamu ntago byoroshye. Ariko simvuze ko barimo ariko ni bakeya. Ni no mpamvu rero nifuje yuko twakomeza igice cya kabiri ku cyerekeranye n'ubuzima bwo kumenya ngo agaciro ko kuba ndi umuyisilamu. Ubuyisilamu si amagambo, ubuyisilamu si imyambarire, ubuyisilamu ni ku mutima. Nk'uko intumwa y'Imana avuze ngo itakuwa hahuna, gutinya biba ku mutima. Bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, impamvu nafashe uyu mwanya wo kugira ngo mbe ari ngiye uvuga ku buyisilamu, kubera ko ari nanjye urimo kwigisha, mvuga n'ibyambayeho, urugendo twarusojereje, uburyo nari maze kwinjira idini, maze kuba umuyisilamu bundi bushya, maze kwiga ku musigiti wa Nyabugogo, nkajya mu ntara kwa nyogokuru. Bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nyogokuru ni ahantu bita Imusumba. Imusumba abantu bahazi, uca mu cya kabiri ukamanuka, ni ahantu mu cyaro pe, ni ahantu mu cyaro. Nta musigiti wahabaga icyo gihe, ariko ubu ngubu barawuzanye mashallah alhamdulillah, ubu ngubu bahazanye umusigiti. Ariko mbere nta musigiti wari uhari. Ese nzakomereza kuri bya bindi nize Nyabugogo ngute? Bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, hari abantu bazaza ku munsi w'imperuka bavuga bati twaharaniye idini, hakabamo n'abandi bazabura icyo bavuga kubera ko nta kintu bamariye idini. Ngiye kwa nyogokuru, ese nziga ubuyisilamu bigenze bite? Reba guturuka aho ngaho ukagera aho bita Inyabisindu mu mujyi Gitarama, ujya kwiga idini, ujya gushakisha iki? Kwiga idini. Uturutse hehe? Ni urugendo rw'amasaha agera kuri 3 cyangwa 4. Urugendo rw'amasaha 4 ugomba kujya kwiga idini, kujya gusara ijuma. Ibyo byose byari ukugira ngo mbashe kubona iki? Ubuyisilamu. Ubwo ntabwo byanwaye igihe cy'umwaka wose ngenda njya kwiga ku musigiti w'Inyabisindu kugira ngo menye gusari, gutawaza, buri kintu cyose ko ugishyira mu bikorwa. Nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala yaramfashije, biba ngombwa yuko imyaka cyangwa iminsi yari yarangeneye Allah yo kuba muri icyo cyaro cyangwa kuba muri ubwo buzima bw'ubuyisilamu bwo gushakisha, byabaye ngombwa yuko Allah anyemerera yuko ngomba kuba nava Igitarama nkagaruka ku ivuko i Kigali. Mashallah,
numvishije yuko ubuyisilamu ngomba kwihiringa nkiga ubuyisilamu, mfata igihe cyanjye niga ubuyisilamu. Imana iranamfasha, nari mfite mukuru wanjye wakundaga ubuyisilamu, Allah amworohereza mwagurira kaburi ye ahari, kuko ni wabaye uwa mbere mu kuyinkundisha idini ndetse no kuyikoresha kugira ngo mbashe kuyishyira mu bikorwa. Ni ubuzima buba bugoranye kandi ni ubuzima butoroshye muri ubuzima bwa hano kuri iyi si. Allah aranshoboza, ndabasha kwiga kugeza na n'ubu ngubu ngishakisha ubumenyi. Ubwo ni ubuzima umuntu acamo bwo kumenya agaciro k'icyuri cyo. Niyo mpamvu nababwiye ngo ubuyisilamu reka mbuvuge nzi imvune nahuye bwantwaye kugira ngo mbashe gusobanukirwa ubuyisilamu, cyangwa mbashe kuba naba muri babandi bakeya Nyagasani yahaye iyo nema yo kuba babasha guhaguruka bakajya gushakisha kwiga idini. Rero wenda nk'abo twiganye cyangwa abanzi bazi ubuzima twaciyemo mu gushakisha buno bumenyi bw'idini. Igiteye agahinda rero kandi kinababaje nk'uko nabibabwiye ngiye sindinya kubivuga, ni ukubona umwana wa hano abonye buruse bitamuvunnye, ubuyisilamu abubonye butamuvunnye. Ese wa mwana najya kwiga idini azamera ati? Niyo mpamvu benshi mubona bayihindukiye abantu ushobora no guhura nawe ukagira ngo nta nubwo yigize yiga n'idini, kandi ari umuntu ufite Qur'an, ari umuntu ufite idini ry'iki mu mutwe we, ariko kubera yuko yabibonye atabivunikiye, iriya dini yayibonye atayivunikiye, niyo mpamvu basigaye babifata nkaho ari ibintu bisanzwe. Ariko nyamara nagazi neza yuko yagiye kwiga kugira ngo aze yigishe, aze avana abantu mu buyobe abashyire mu mucyo, ariko kubera yuko atigize abivunikira, niyo mpamvu babifata nk'uko babishaka. Umwarimu watwigishije kuri Mahadi, Allah amworohereze, Kabiriti, Sheikh Uthman Kabiriti, yigize kuvuga ijambo nditekerezaho riba inyigisho kuri ngewe. Kabiriti yaravuze ngo, arimo kwigisha, aravuga ati umubyeyi kuri iki gihe utsindisha umwana aramujyana mu ishuri ryiza ry'ikizungu, ariko umwana wananiranye wabaye uwa nyuma barimo baramwohereza kujya kwiga kuri Mahadi ngo azavemo umushehe. Ngo azavemo iki? Ngo azavemo umushehe. Ese uriya wohereje wananiranye wabaye uwa nyuma akajya kwiga idini, nazo ubwo koko umushehe uzamuva n'umu umushehe umeze uti? Ni umumenyi uzamuvamo, ni umumenyi umeze uti? None se abananiranye nibo bajya kwiga idini? Niba bananiranye aribo mubona yuko bagomba kujya kwiga idini, ubwo ejo nava kwiga idini uzamusaba ya dini? Umwana wawe mwiza ufite ubwenge waramujyanye mu bindi, ariho kazavamo umushehe mwiza w'umunyakuri abantu bafataho nk'icyitegererezo. Iryo jambo Sheikh Kabiriti yararivuze nditekerezaho, ryabaye inyigisho kuri ngewe. Yani bishatse kuvuga iki? Abantu bafite inema y'ubuyisilamu ariko ntago bazi icyo bafite. Muri aka kanya umuntu urimo kwiga idini barimo kubona yuko nta gaciro afite. Kubera ni iki? Kubera yuko bamwe mu babyeyi usanga babwira abana babo ngo niga idini uzabahute ngizakumarira iki? Bitewe n'iki? Nuko atazi agaciro k'iki? Agaciro ko kuba ari umuyisilamu. Ariko nyamara kuba umuyisilamu kwizina no mu myambarire icyo ni ikintu nta kintu bivuze, kubera yuko mu by'ukuri koko abantu bagomba kwiga ibintu byose, ariko nyamara wagasubije amaso inyuma ukabanza ukanatekereza, ese iyo umuntu amaze gupfa abazwa mu Cyongereza cyangwa mu Gifaransa? Ibyo nabyo ugomba kubitekereza nk'umuyisilamu, nabyo ukabanza ukabyibaza, ubazwa mu Cyongereza cyangwa ubazwa mu Gifaransa? Rero bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala abayisilamu, ntabwo iyo umuntu yapfuye ibibazo bya mbere abazwa mu ikaburi abazwa mu Gifaransa cyangwa mu Cyongereza cyangwa mu rurimazi. Nk'uko hadisi zibivuga abazwa mu Cyarabu, abazwa mu rurimi rw'Icyarabu. Ubwo rero bishatse kuvuga iki? Umuyisilamu n'umuyisilamukazi ni itegeko kwiga ururimi rw'Icyarabu, yani kwiga idini ni itegeko kuri bo. Ariko ugasanga turimo turabifata nka suna, nko gutamporeza, nkaho tutaza agaciro k'ubuyisilamu.
nimureke rero natwe tube muri ubu buzima mubona tubayemo muri sosiyete ya kisilamu, kubera ko tutigeze duha ubuyisilamu agaciro. Rero bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, birababaza cyane kandi bitera n'agahinda iyo ubona umuntu atazi icyo aricyo, biteye agahinda kandi biranababaje kubona umuyisilamu atagira ubwoba bwo gufata icupa rya pirimusi akagendana naryo mu muhanda. Ramadani yagera akaba ari muri babandi basarira ku iswafa ya mbere yahindutse umuyisilamu. Ramadani yarangira akongera akisubirira mu byo yahozemo. Nukuba adasobanukiwe icyo aricyo. Nukuba adasobanukiwe icyo aricyo. Rero bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, urugendo rw'ubuzima rw'ubuyisilamu cyangwa kumenya icyo uricyo, kuba washyira mu bikorwa kuba uri umuyisilamu bikagushimisha, ibyo bintu abantu ntabyo bazi. Rero bagaragu ba Allah subhanahu wa ta'ala, reka dukunde idini. Urugendo tuba twaranyuzemo n'urugendo rutugize rutworohera. Ni nayo mpamvu buriya mbabazwa n'umuntu wavukiye mu idini ariko akaba atazi agaciro k'idini. Rero ndakangurira ngira inama bamwe duhuje ukwemera ko tugomba kurengera no kuvuganira iyi dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Twishaka gufata idini ngo tuyigire modeli ngigendanye n'igihe. Iyi Qur'ani tubona ni dhalika kitabu la raiba fihi, ni igitabo kitagira amakemwa, hudan lil muttaqina. Imana ati ni umuyobozi kuri babandi batinya Imana. Alladhina yu'minuna bil ghaibi, ni babandi bemera ibyo batabona, wa yuqimuna sala, bagakora amasengesho, wa mimma razaqnahum yunfikuna, ndetse bakanatanga mu by'Imana yabahaye. Yani ntago bishatse kuvuga iki. Umwe mu bantu yarambajije atari ko sheka nkubaze, umuyisilamu yajya mu muriro? Namugana umuyisilamu yajya mu muriro ariko umwemera Imana ntiyajya mu muriro. Ngo none se ngo gushatse kuvuga iki? Ndamubwira ni umuyisilamu n'umwemera ni tofauti, ni ibintu bitandukanye. Umwemera Imana ni wa wundi uvamo, n'umuyisilamu n'umwemera Imana ava mu muyisilamu. Mu muyisilamu sinzi niba icyo kinyarwanda cyumvikana. Umwemera Imana ava mu muyisilamu. Nukuvuga ngo ntabwo waba umwemera Imana utabanje kuba umuyisilamu, kugira ngo byumvikane neza. Niyo mpamvu rero mu byo dukora byose ugomba kumenya ati ngewe kuba nitwa umuyisilamu bimariye iki, agaciro kanjye nakahe ko kuba nitwa umuyisilamu. Numara kumenya agaciro ko kuba witwa umuyisilamu, wallahi bizaguha gutuza kandi bumenye nuko umenye no yuko utakagombye kuba wakina niyo nema Imana yaguhaye yo kuba umuyisilamu. Mugaragu wa Allah subhanahu wa ta'ala, igihe icyo ari cyo cyose turi muri ubu buzima bwa hano kuri iyi si, tekereza neza yuko hari igihe tuzabuvamo. Ubu buzima tukongera tukabuvamo, tukazataha uko twaje, niko tuzanasubira mu nda y'isi ku munsi w'imiruka Allah akazaca urubanza rwe. Ariko urugendo rw'ubuzima bwanjye kubyerekeranye no kubumvisha agaciro k'ubuyisilamu, namwe buri muntu wese uri bumve izi nyigisho asubiza amaso inyuma. Hari ahantu twigize kujya gukora dawa ku Gikongoro, hari umusigiti twari tugiye kuhubaka n'abandi ba mama mashallah bari bafite niya nziza kujya kuhubaka umusigiti no kuba babwiriza kubyerekeranye na Bibiliya na Qur'ani, hakinjira abayisilamu hariya muri kiriya gice cya Gikongoro. Ni cyari gikomeye cyane. Twahasanze abayisilamu, naganire n'umwe mu bayisilamu ndamubaza ni se utuye hano hafi muri aka gace? Arambwira ati oya, ati ngewe ntuye kure cyane kugira ngo mbashe kugera hano ku musigiti nje gusara ijuma. Ati nuwiya maze gusari salatu al-fajr. Iyo maze gusari al-fajr ubwo mba nitarishije buri kintu cyose, namara gusari nkahita mfata urugendo ngera hano ku musigiti saa 6. Ngaho namwe nimwumve bagaragwa Allah subhanahu wa ta'ala, urugendo rw'umuntu kuva mu gitondo akagera ku musigiti saa 6 aje gusara ijuma. Naho wowe uba muri mimbari, niko navuga, utuye muri mimbari, adhana ziragutorerwa mu matwi Rwamara, mu Biryogo, Majengo, kwa Kadafi, ariko ukanga ukanangira umutima, ukanga gusari. Noneho nunamenye ntagaciro k'iki k'icyuri cyo kubuyisilamu,
umva nawe uwo muvandimwe uva ukora urugendo amaze gusara isorati rifajiri akajya gusara ijuma akagera ku musigiti batoye adhana ya mbere. Noneho mu gutaha yarambwiye ati iyo nashye ati ngera mu rugo bwije nko mu masaa moya hafi saa 2 avuye gusara iki? Avuye gusara ijuma. Mu gihe twebwe hano iwacu batora adhana abantu bicaye mu mateveri, abantu bicaye mu bisoro, abandi bicaye kuri za dame, abandi bibereye kuri za WhatsApp. Bakababwira muze mugana imisigiti, birara gatora adhana, abantu bibereye muri shuguri zabo. Noneho ngubu mu gihe cya corona byahubiye ku burari, byahumiye ku burari, abenshi n'abadasari. Na wa wundi usari ni wa wundi wari usanzwe mbere umusigiti yarawugize nkaho ari iki, ari inzu ye yo mu rugo yo kugira ngo te yo kumva yuko akunze umusigiti gusari cyane, nibo bantu bagisari kuri iki gihe. Ariko babandi basaraga batabishaka banabivuyemo burundu bamwe ntago bazi agaciro k'ibyo bafite. Niyo mpamvu rero nafashe uyu mwanya kugira ngo tubanze tuganire kuri nema y'ubuyisilamu Imana yaguhaye. Hari benshi cyane bifuza kuba abayisilamu ariko ntibabibone. Iyo nema Imana niyibahe. Twibuke neza Firauna, ari nabwo ndimo gusoza. Firauna umuvumo w'Imana umubeho. Musa yaramubwira ati wakwemeye Imana imwe. Arangiye avuga ngo ana rabbuka ala, jewe ndi Imana isumba izindi Imana zose. Amaze kumira nyeri yashatse kuzamura urutoki rwa shahadu ngo yemere Imana imwe, ariko asanga byageze finali, byarangiye. Rero nawe hari igihe uzibuka inema y'ubuyisilamu utakibona umwanya wo kubukorera. Hari igihe uzibuka inema y'ubuyisilamu Allah araguhaye igihe ukibuka inema y'ubuyisilamu utakibasha kubukorera. Bagaragwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndabagira inama nanjye nibagiwe. Ingendo ducamo muri ubu buzima nizo zakagombye kuduha ubuzima tugomba kubamo ejo hazaza. Nange rero niyo mpamvu nababwiye ni iyo mvuga ubuyisilamu mbuvuga n'ifiyeri, kubera yuko kugira ngo mere ngutya mvuga ibi ngibi ni urugendo Imana yancishijemo, ni rurero kandi ndabishimira, kandi kugezana n'ubu ngubu sinzacika intege kuvuga ijambo rya Allah subhanahu wa ta'ala. Imana iravuga mu gusoza ngo la talbisul haqa bil batil wa taqtumul haqa wa antum ta'lamuna. Ntuzafate ukuri ngo kugereke hejuru y'ikinyoma kandi uzikari ukuri. Ngo atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Ngo mwirirwa mubwiriza abantu gukora ibyiza, mubasomera imwe mu mirongo ya Qur'ani, mwibagiwe nafsi zanyu. Afala taqilun. Ese muratekereza? Allah adushoboze kumenya inema y'ubuyisilamu dufite, ndetse Allah dushoboze kuba twahinduka ibyo twakoraga bitari byiza byo kudatekereza agaciro dufite ko kubura umuyisilamu. Allah adushoboze kuba twabimenya. Reka tuzereza aha ngaha. Imana ninshoboza tuzakomeza n'ikindi gice kindi cya gatatu ku nema y'ubuyisilamu ku bubasha bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Reka tuzereza aha ngaha. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.